Nyumvira noneho iby'izi nzira ndende nagiye, burya umugenzi ntimubwira. Nkimbwira sinari gusiba kwibesanga muri izo nzira yaciye, nanashaka ngahinduka igicibwa mu basore. Erega ari igishongore, ubyanga ubyemera ari igishongore, muzirashongo mu jisho, muziranenge mu bandi, nyirigihagararo cyiza, dore umwiza w'i Rwagasabo. Mukubise amaso mbura iyo nkwirwa, umva yenyine mbura iyo nkwirwa. Nari ndaho burya ndirya nino, uti dore mukobwa jana bavuze, n'amagara yanjye ninshake nyahebe, nta gihendo mbonye. Dore ibyanjye rero ni ibyo, gusa nyiramwiza byarangiye mubonye, turamwenyura bishyira kera, ubwo mba ndatashye, nta mwibuka ubu, nta mwibuka uw'ejo. Ubwo mbyukira iwabo, nkubise amaso hirya, nakirizwa n'akarima karimiwe mu mfuruka y'inzu, ngo burya kari akarima karimiwe imboga. Ndatungurwa ndiyasira ati ibi si iby'i Rwanda, nyamukobwa ati ibi nibyo byankujije cyane. Umubyeyi ati ni nk'aho rihujije igisabo, ntanjye ati kagira inkuru. Umubyeyi ati cara uticaje utege amatwi ngo uhanure, uti dore ubuzima bw'iki kibondo nabumenye rukiri urusoro. Ngana ikigo nderabuzima bampa inama nzikurikiza neza ndahirwa, none dore niyo mpamvu nsheje. Dore ukivukana uruhasi ibere ritagira ikindi, atandatu aba arirenza ari uko abera. Iby'iminsi 1000 wumvishe nabyo nabikurikije neza kugeza nshoje, none dore niyo mpamvu nsheje. Gusa ibyo byose byaherekejwe n'isuku idasanzwe. Utumva rero kibondo nkomeze mbahanure, dore nsheshe akanguhe, gusa imyitwarire yanyu ndayireba ibikuba bikankuka. Mwe rero muzabe intwari, dore hanze bashuka ntibyacitse, za ntare ziracyasamye nimunyerera zizabasama. Nguko rero mukomeze mushikame muri aya mage ya korona. Izo mpanuro maze kuzihabwa natashye nsheje nubwo bitarambye, ibyo naboneye mu nzira si iby'i Rwanda. Nasanze umubyeyi utagira uko asa urwedensiya yarukanze, kabiri ayibonamo karindwi. Ikibondo yari ahetse cyarazonzwe, kumwe bita kunambuka, akana karahonze, isura isa nk'iy'abasaza, wa mubyeyi agafu bahereza umwana yagatahirizaga mu rwagwa. Ngahe nguko rero iby'urwo rugendo nagiye, Ndayishimiye Rodrigue.